Reka nongere mbasuhuze mwese baramutse aho muri nkuko rero dukomeje gukomeza gukora za audio nababwiye ko muri ino minsi nzakomeza kugenda nsubiza ibibazo abantu benshi bakomeje za kwibaza cyangwa se kumbaza bitewe n'uko hari ibibazo abantu bagenda bahuriraho ari benshi bikabatera icyo nakwita gushidikanya cyangwa se kudasobanukirwa bakifuza ubusobanuro bw'ibyo bibazo. Ibi ni muri bimwe njya mvuga birateye isoni kandi biteye agahinda kubona abakristo benshi bafite amatorero atandukanye basengeramo yitwa amatorero ariko ababayobora bakabayobora bababwira yuko bari kujya mu ijuru ariko n'ababayobora ntibamenye impamvu babayobora. Ese turayobora abantu kugira ngo bajye mu ijuru? Turayobora kugira ngo duhindure abantu kuba abigishwa ba Yesu Kristo? Aho ni ikibazo kiri. Nimba tuyobora abantu kugira ngo babe abigishwa ba Yesu Kristo, bivuze ngo abigishwa barigishwa ariko ubigisha akabaha umwanya wo kubaza n'ibibazo. Birababaje rero kubona abantu bashobora kumara imyaka 5, 6, 7, 8, 9 mu rusengero bitwa yuko bakijijwe ariko bakaba bafite ibibazo byinshi badasobanukirwamo Bibiliya cyangwa se gusobanukirwa iby'iyobokamana. Bitwa ko bafite abashumba babayobora babigisha. Ndashaka kuvuga rino jambo, nimba winjira mu rusengero bakakwigisha cyangwa se mukigishwa ariko ubigisha ntabaha umwanya wo kubaza ibibazo ngo murusheho gusobanukirwa mucukumbura ibyanditswe mumenye Kristo wabambwe mu buryo bucukumbuye. Shaka kuba mbabwira ngo ibyo ni byo bita idini. Idini iryubaka sisiteme yo gusenga no guterana bidashobora guha umwanya abayoboke b'iryo dini ngo babaze ibibazo by'ibyo batumva mu byo kwizera. Niyo mpamvu abantu baha umwanya ivugabutumwa ariko ugasanga umuvugabutumwa ntashobora guha umwanya abo yigishije ngo bamubaze ibyo batumva. Ngiryo idini rero, idini ritsindagiramo abantu ibinyoma rikabatsindagiramo ibitekerezo bibi maze abantu bakakira ibintu byose n'ibitari ukuri bakagenda bongorera bibaza impamvu icyo kintu cyavuzwe kandi ntibagisobanukirwe. Ariko umwigisha mwiza agomba kwigisha abantu akabaha n'umwanya bakamubwira akababwira ati mbahaye umwanya mubaze ibyo mutumva mu byo nigishije. Narabivuze mu matopika atandukanye ko Yesu yigishaga mu migani ariko abigishwa bakamubaza ibyo batumva ku misozi, ku biyaga, mu mazu, ahantu hose yabagari yarigishaga ariko bakamubaza ibyo batumva. Ariko sisiteme z'amadini ntizishaka ko abantu bahinduka bigishwa ba Yesu, ahubwo sisiteme z'amadini zishaka gufatirana abantu ngo zibagire imbohe. Abantu babi imbohe z'amadini, ibyo babategeka gukora aba ari byo bakora, ibyo babigisha aba ari byo bamira, byaba birimo amahwa, byaba birimo amabuye, byaba ari ibyondo, byaba ari ibiboze, abantu barye tu bakomeze kumira bunguri bobo bazajye bitabira bati amina aleluya amina aleluya oh ama da si takere kontorobo. No, suko bigomba kumira. Ndagira inama abayobozi ba maigrise muhindure sisiteme. Nimba mwitwaza dimashe ngo mugire umwanya muke, iyo dimashe ni muhindure gahunda. Indirimbo ni muzihe umwanya muke kuko sizo zikenewe cyane. Umwigisha afata isaha imwe n'igice, 45 minutes yigishe topic, indi 45 minutes bamubaze ibibazo, hanyuma ibindi byo kuririmba amaturo n'ibindi bitangwa bikorwe ariko umwanya naboneke wo kubaza ibibazo. Nimba bitaruko murubaka amadini kandi abantu bazakomeza gupfuba ndetse benshi bazapfira mu butamenya no kurimbuka barimbuke. Reka subize rero bimwe mu bibazo byabajijwe.
harabagiye bamamagara bambaza ibibazo bati dusobanurire. Harabahanuzi bahanura mu byumba by'amasengesho cyangwa se mu materaniro bati ngo abantu nibihane kudatanga icya cumi, abantu nibihane ko bibye Imana, nimba batabikoze ibyabo biravumwe, nimba batabikoze ibyabo ntibizagenda neza kubera ko badatanga icya cumi cy'Imana. Nagiye mvuga ku bya cumi cyane, ndashaka kuvuga ngo dusobanukirwe. Ubwo buhanuzi burapfuye kuko igihe turimo si cy'imvugo z'Imana, turi mu gihe cy'imvugo za Mwuka Wera. Ubu harakora umupersona witwa Mwuka Wera, nibyo tugiye kureba. Abahanuzi bose bahanura bakavuga ngo Imana iravuze, n'abahanuzi b'ibinyoma. Ibyo bavuga ntibabizi, nibyo bahanura ntibabizi, kuko abahanuzi kenshi bahanura bashingiye kuri doctrine cyangwa ku myumvire y'amadini barimo. Kuko buri dini n'amadoctrine yaryo rigira abahanuzi baryo. Bamwe bahanura bashingiye ku dutambaro, abandi bagashingira ku cyacumi kuko aricyo bigishijwe cyane narabivuze, abandi bahanura bashingiye ku isabato kuko ariyo yabacengeye mu bwonko atayisengamo bose bikitegeko ry'Imana bazarimbuka, abandi bahanura bashingiye ku ishapure kuko ariyo yabacengeyemo bakabona umugabe kazi Maria mu zuba no mu kwezi no mu nyenyeri, ubundi bakabona n'amashusho arira marira. Abandi bahanura bashingiye ku bigirwamana basenga. Buri myizerere igira abahanuzi bayo. Aha rero ngiye kuvuga ubwiru, ubwiru bw'abapersona batatu: imikorere y'Imana Data, imikorere ya Kristo, n'imikorere y'Umwuka Wera. Aba bapersona uko ari batatu baratandukanye kandi bagize Imana imwe. Ibyo narabivuze mu matopiki yatambutse. Aba bapersona batandukanye gute? Imana igaragara nk'Imana mu isezerano rya kera hagati y'ubwoko bwitwa Abisirayeli. Imana amaze kurema ibana n'abantu b'icyo gihe, igera igihe irema ishyanga ryitwa Isirayeli, biragenda bigera ku muhanuzi witwaga Yohana Umubatize. Aho hose hakoraga Imana, ariko bigeze ku ivuka rya Yesu Kristo, Yesu ahishutse, ntago hongeye kuvuga ngo Imana iravuze, Uwiteka aravuze, Uhoraho aravuze. Hahise hatangira gukoreshwa icyo bita Yesu Kristo aravuze, Yesu Kristo arigisha, Yesu Kristo arakora. Umurimo wavuye ku Mana Data uherezwa umwana ariwe Yesu Kristo gucungura abari mu isi. Nta hantu na hamwe wabona kuva Yesu avuka kugera Yesu Kristo apfa akazuka, aha ni Imana yongeye kuvuga. Nta na hamwe harimo, mugende mushake mu byanditswe. Umwuka yavugiye muri Simeoni afata akana Yesu, ariko Yesu atangiye ubutumwa bwiza. Ni Yesu wavugaga, si Imana yavugaga. Umupersona witwa Imana Data ntiyongeye kuvuga, havugaga Yesu Kristo wenyine. Aho na Mwuka ntiyavuze, havuze Yesu Kristo wenyine. Reka turebe ukuntu Imana yafashe ubushobozi bwayo n'ubutwari bwayo ikarigabiza Yesu Kristo. Dutandukanye Imana na Kristo n'Umwuka Wera mu byanditswe. Matayo 12 umurongo wa 30 twumva uko hatubwira. Kandi ndababwira yuko ijambo ry'impfabusa ryose abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka. Hereye kuri 30 haragira ati: uwo tutabana n'umwanzi wanjye, kandi uwo tudateranyiriza hamwe arasandaza. Nicyo gitumye mbabwira yuko
abantu bazaba barirwa icyaha cyose n'igitutsi ariko gutuka umwuka ni icyaha kitazababarirwa kandi umuntu wese usebya umwana w'umuntu azababarirwa ariko usebya umwuka wera ntazababarirwa naho haba mu gihe cya none cyangwa mu gihe kizaza kuki Yesu avuze ati uzasebya umwana w'umuntu niwe wivugaga Kristo nk'umuntu wambaye umubiri uzamusebya akamutuka azabibabarirwa ariko usebya umwuka wera yaba igihe cya none icyo gihe yabivugaga n'igihe kizaza ntazabibabarirwa none ni gute umwuka wera aruta Kristo ni gute umwuka wera aruta umwana w'umuntu kuko umwana w'umuntu n'umutuka azababarirwa ariko nutuka umwuka wera ntuzababarirwa icyo ni ikibazo wakwibaza hariho diferansi hagati y'umwuka wera na Yesu Kristo yambaye umubiri hariho itandukaniro sadira umwuka wera hari gukomera afite n'icyohera afite n'igitinyira afite kiruti cya Yesu Kristo ari mu mubiri tusimbuke Mariko 3:28 ndababwira ukuri yuko abantu bazababarirwa ibyaha byabo byose n'ibitutsi batuka Imana ariko umuntu wese utuka umwuka wera ntabwo azabibabarirwa rwose ahubwo abakoze icyaha cy'iteka ryose icyatumye avuga atyo nuko bavuze ngo afite dayimoni hano rero birahindutse umuntu wese utuka Imana azabibabarirwa ariko utuka umwuka wera ntazabibabarirwa ni irihe tandukaniro riri hagati y'Imana n'umwuka wera ni irihe tandukaniro riri hagati ya Yesu n'umwuka wera none kuki utuka Imana agatukana n'umwana w'umuntu Kristo azabibabarirwa ariko byagera ku mwuka wera ntabibabarirwe bivuze ngo narabisobanuye matopike ya mbere Imana data igizwe n'abapersona batatu hari Imana data mu cyubahiro cy'ubumana hari imbaraga z'Imana zikora ibintu byose arizo mwuka wera hari ishusho y'Imana isura y'Imana umubiri w'Imana ariyo Kristo Yesu niwe mubiri w'Imana mwuka wera niwe imbaraga z'Imana Imana data niwe bugingo bw'ubumana ariko ikiruta byose muri abo bapersona batatu umwuka wera niwe ukomeye ariko kugeza ubu abantu benshi bazi yuko Imana Yesu nibyo bikomeye cyane ariko umwuka wera buriya niwe ukomeye niwe mu persona ukomeye cyane kuko ibintu byose niwe ubikora niwe ubikontrola Imana rero imaze guhereza ubutwari Yesu Kristo imbaraga z'umwuka wera nizo ziherekeza iryo zina rya Yesu Kristo niyo mpamvu Paul avuga ngo nta rindi zina twahawe gukirizwamo hano mu ijuru no mu isi uretse izina rya Yesu Kristo iryo ni ryo riherekezwa n'imbaraga z'umwuka wera iryo zina rero kugira ngo riherekezwe n'imbaraga z'umwuka wera kugira ngo umuntu arikirizwemo ni ukuba mu buzima bw'imibereho ya Kristo n'imyumvire ya Kristo n'imitekerereze ya Kristo mwumve rero ubwira ubukomeye burimo hano ushobora gucyaha dayimoni uyicyashye mu izina ry'Imana ntago dayimoni yakumvira ndetse ntiwanacyaha ni dayimoni mu izina rya mwuka wera ngo ikumvire ariko ucyashye dayimoni mu izina rya Yesu Kristo dayimoni ziratinya kubera iki kuko iryo ni ryo zina Imana yakujije iriha imbaraga kugira ngo ibintu byose bigi under authority y'iryo zina rya Yesu Kristo umwuka wera rero abereyeho kuri herekeza kugira ngo abataryizera baryizere iyo rero numva umuhanuzi avuga ngo Uwiteka aravuze Uhoraho aravuze ngo Imana yantumye uwo ntabwo ari umwuka w'Imana ngo si umwuka wa Kristo
ahubwo abo ni ba bandi bahanura bakerekwa bakurikije ibyanditswe byo muri Ancien Testament cya bindi ngo Uwiteka abwira Yesaya uhoraho avugira muri Eliya uweraho Eliya arirahira muri mu izina ry'Uhoraho uhoraho imirimo y'izina ry'Uhoraho yakoze muri Ancien Testament ariko bigeze muri Nouveau Testament byose bihabwa Yesu Kristo. Kuva rero Yesu Kristo avuka kugera apfa akabambwa hakoreshejwe izina ryiwe n'ubutwari bwiwe n'imbaraga ze no gukiranuka kwiwe. Yesu amaze gusubira mu ijuru Mwuka wera aramanuka. Nta kindi cyatumye Mwuka wera amanuka ni ukugira ngo yemeze abantu ibyaha byabo n'amateka n'ibyo gukiranuka. Mwuka wera abereyeho guhamiriza iryo zina rya Yesu Kristo kugira ngo abataryizera baryizere. Rero biratangaza iyo abahanuzi bavuga ngo Uwiteka aravuze, ntago turi mu gihe cy'Uwiteka aravuze, oya, turi mu gihe cya Mwuka wera aravuze. Tubisome mu byanditswe, tubanze turebe kwanza ubutwari Yesu Kristo yahawe abuhawe na Data kandi Imana uno munsi ikabita bibarirwamo. Matayo 17 umurongo wa 5 akibivuga igicu kirabakingiriza ijwi rivugira rikivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda ntamwishimira mu mwumvire. Imana mu mwuka ihamya ivuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda mu mwishimire kandi mu mwumvire. Mu mwumvire nta wundi mwuka nta bundi buhanuzi bushobora kwemera kumvirwa n'Imana atari ubutarunyu atari ubuhanuzi atari inyigisho atari yerekwa rinyuze muri Yesu Kristo. Ibintu byose abahanuzi bahanura n'inyigisho zose zigishwa mu maeglise mu madini n'amayerekwa yose abaho bitanyuze mu byo Yesu Kristo yahamije ntago biva ku Mana. Nibyo abantu bihimbira, nibyo imyuka y'abadayimoni, nibyo kuyobya abantu. Yesu niwe ugomba kumvirwa ibyo yavuze nibyo yahamije. Ibyo abantu bigisha bitanyuze muri Yesu Kristo atahamije ntago abantu bagomba kubyumvira. Niyo mpamvu rero kuza ugahanurira abantu ngo Imana iravuze ngo nimutange icya cumi Yesu atarabihamije ibyo ngibyo ni ubuyobe. Kuvuga ngo ibyo ufite ngo biheshejwe nuko ngo watanze icya cumi neza ibyo ni ubuyobe. N'abapagani barabifite badatanga ibya cumi kandi bakarushaho kunguka. Uwo twahawe tugomba kumvira ni Kristo, ibyo yavuze, ibyo yahamije, ibinyuranije n'ibyo Yesu yavuze, ibinyuranije n'ibyo Yesu yahamije n'ibyo yavuze. Nibyo abantu bihimbira, nibyo abantu bafabrika, nibyo imyuka y'abadayimoni, nibyo imyizerere ipfuye, nibyo amategeko y'abantu, si biva kwa Kristo. Kristo niwe tugomba kumvira. Umuhanuzi wese udahanurira abinyujije mu byo Kristo yahamije, umwigisha wese wigisha atabinyujije mu byo Yesu Kristo yahamije, akajyana abantu muri Ancien Testament kujya kubatsindagiramo amategeko n'imihango n'imigenzo by'Abisirayeli, ibyo ni ubuyobe, si biva kuri Kristo. Dusome mu gitabo cy'Abikorinto, Abikorinto ba mbere murongo wa 15 dore ku murongo igice cya 15 murongo wa 24 nibwo imperuka izahera ko isohore, ubwo azashyikiriza Imana ubwami ariyo Data wa twese amaze gukuraho ingoma zose n'ubutware bwose n'imbaraga zose, kuko akwiriye gutegeka kugeza aho azashyira abanzi be munsi y'ibirenge bye. Umwanzi uzaheruka gukurwaho n'urupfu, kuko handitswe ngo yamuhaye gutwara byose abishyira munsi y'ibirenge bye. Ariko ubwo ivuga iti ahawe gutwara byose, biragaragara yuko iyamuhaye gutwara byose itabibariwemo. Nuko byose nibimara kumwegurirwa nibwo umuntu umwana w'Imana ubwe aziyegurira iyamweguriye byose kugira ngo Imana ibe byose kuri byose. Iki cyanditswe kirabisobanura neza yuko Imana yahaye Kristo gutwara ibintu byose no kubitegeka byose. Niwe ufite ijambo ku bintu byose mu buhanuzi, ni Yesu ugomba kuvuga mu mayerekwa, mu nzozi, mu nyigisho, mu gukiranuka, mu gukuraho abadayimoni, mu kukubwira ngo Imana iravuze. Si Imana ivuga, ni Kristo uvuga avugishijwe n'umwuka wera. Iyo umuntu aje kuvuga ngo Imana iravuze,
w'Imana yarayinyeretse. No, ni Kristo uvuga, kuko niwe wahawe byose no kubitegeka. Kandi umvirize umwanditsi uko avuze Pawulo, iyo ntibibarirwamo, Imana ntago yabibariwemo. Ubwo yavuze iti imweguriye byose, iyamuhaye gutwara byose itabibariwemo, Imana ntago ibibariwemo, ntago ibirimo. Ubwo nibwo bwiru bw'abapersona batatu mu butegetsi bw'imitima y'abantu ku isi. Imana yakoze raundi ya mbere, isezerano rya kera, raundi ya kabiri ya Kristo kuvuka no gupfa no kubambwa no kuzuka, raundi ya gatatu niyo umwuka wera ufollowinga ubwo butegetsi bwa Yesu Kristo tukiri hano mu isi, kugeza ubwo imperuka izaza isigakurwaho n'ibiriho byose. Rero ntabwo Imana ibibarirwamo, kuko byahawe Kristo na mwuka wera. None turebe ibyo umwuka wera akora. Tutaragira ku mwuka wera, turebe kwanza imivugire y'ubumana muri Kristo. Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere, kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Abo basogokuruza bari bande? Abayuda, Abisirayeli. Isezerano rya kera yavuganye nabo mu buryo bwinshi, mu nzira nyinshi. Ariko none mwanditsi avuze ngo naho none muri no minsi y'imperuka, kuko imperuka yatangiye kubarwa kuva Yesu avuye mu isi, imperuka nibwo yatangiye. Yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose, ari we yaremesheje isi. Imana ivuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo, Kristo niwe uvuga. Yaba ari amayerekwa, yaba ari inzozi, yaba ari ubuhanuzi, yaba ari inyigisho, ni muri Kristo niho bikorerwa. Ndongera nihaniza abantu bavuga ngo Imana yavuze, iryo jambo barikoresha kugira ngo bentimide abakristo, kuko bazi yuko Imana abantu bayitinya, itinyitse. Niba abantu bakihutira kwemera ubuhanuzi, bakemera kwemera n'amayerekwa yose, no, si ikisige cy'uko Imana ari iri kuvuga, haravuga Kristo. Niko Imana yabiteganije, niko yabigambiriye, niko yabikoze. Imvugo zayo, amayerekwa, ibintu byose yabishyize mu mwana wayo Yesu Kristo. Biragoye rero kubona umuhanuzi cyangwa umuvugabutumwa avuga ngo Yesu yaraye anyiyeretse, cyangwa Yesu yambariye gutya, cyangwa Yesu aravuga gutya. Satani yagiye aminimiza iryo zina, kuko azi ubutwari n'ubushobozi buri mu izina rya Yesu Kristo. Ashyira imbere mu bahanuzi b'ibinyoma n'abigisha b'ibinyoma, bakoresha izina ngo Imana iravuze, Uwiteka aravuze, Imana yarayinyeretse. No, ibyo mubitire kwa atansiyo, kuko birimo ikintu cyitwa kuminimiza izina rya Yesu Kristo n'ubutwari bwa Yesu Kristo n'imbaraga za Yesu Kristo n'icyubahiro cya Yesu Kristo n'imikorere ya Yesu Kristo. Uno munsi Imana ivuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo. Ibyo Yesu Kristo avuga, ibyo yahamije, amayerekwa, inzozi, biri muri Yesu Kristo. Yego, dukomeze. Ubu kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bw'Imana ikomeye cyane yo mu ijuru, amaze kurusha abamarayika icyubahiro, nk'uko n'izina yarazwe riruta ayabo. Murumva ko ari ryo zina ryashyizwe hejuru kuruta ibintu byose. Mbese ninde wo mu bamarayika Imana yigeze kubwira iti uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye, cyangwa ngo ivuge iti nzaba se nawe azaba umwana wanjye? Kandi ubwo izongera kuzana imfura yayo mu isi, kizavuga iti abamarayika b'Imana bose bamuramye? Ibyo abamarayika arabivuze iti ihindura abamarayika bayo imiyaga, n'abagaragu bayo ibahindura ibirimi by'umuriro. Ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti intebe yawe Mana. Imana ubwayo yita Yesu Imana, imyita Imana n'iy'iteka ryose. Ibyo ni iby'icyubahiro cyo mu buryo bw'umwuka. Inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka, kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome. Nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima, ikakurutisha bagenzi bawe. Iyongera kuvuga iby'umwana wayo iti Uwiteka mbere na mbere ni wowe washyizeho urufatiro rw'isi n'ijuru naryo n'umurimo w'intoki zawe. Imana irabivuga, ikabivugira mu mwana wayo Kristo, kandi ikongera ikamwita ko Kristo ari Imana mu buryo bw'umwuka. Ayo ni amayobera yandi bita matagatifu, ariko n'ubwira ubukomeye,
kuva rero tukiri muri no mubiri turi ku isi izina abisi bahawe gukirizwamo no gushobozwa ni izina rya Yesu Kristo. Yesu ni uvuga, Yesu ni utwereka, Yesu ni utwihishurira, Yesu ni uhanura mu mbaraga z'umwuka wera. Abaza bavuga ngo Uwiteka aravuze, Imana iravuze, izo ni intimidasyo. Kandi izina ry'Imana kurikoresha urya intimida abantu yubabwira ubuhanuzi cyangwa amayerekwa, ariko ntago izina ry'Imana rifite ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni, rifite n'ubushobozi bwo guhindura ikintu icyo ari cyo cyose, kiretse izina rya Yesu Kristo, iryo twahawe gukirizwamo, ni naryo ryashyizwe hejuru kuruta ibintu byose. Niyo mpamvu iryo zina rya Yesu Kristo kuribonera Pilate biragoye, ariko Imana zo ni nyinshi, ariko ba Kristo ntago ari benshi. Kristo numwe na Antikristo murwanya gusa. Tugeza mu bikorwa by'umwuka wera. Timoteo wa mbere igice cya kane umurongo wa mbere. Ariko umwuka avuga yeruye ati, mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Babuza kurongorana, bazijiza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bishima. Kuki Pawulo atavuze ngo ariko Imana ivuga yeruye? Ntabwo yari gukoresha iryo jambo, kuko Pawulo yarazi ibihe arimo, ibihe biriho ku isi icyo iki gihe, yuko ari umwuka wera uri gukora. Niyo mpamvu yavuze ngo ariko umwuka avuga yeruye ati, mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa. Ni ukuvuga Pawulo azi neza ko umwuka ari uri gukora, ntabwo ari Imana iri gukora. Kandi yarazi ko na Yesu yarangije igikorwa, igikorwa cyahawe umwuka wera. Ubu rero turi mu bihe by'uko umwuka wera avuga, ntabwo ari ibihe byo kuvuga ngo Imana iravuze, Uhoraho aravuze ngo Imana yarayinyeretse. No, ibyo nabyo ni ubuyobe. Ni umwuka wera ari kuvuga yeruye. Ubu ni umwuka wera uri gukora following izina rya Yesu Kristo ngo rikomezwe kandi rikuzwe n'ubuzima bw'ubumana bwinjire mu bantu binyuze mu kwizera izina rya Yesu Kristo. Ni umwuka wera rero avuga. Niyo mpamvu utazigera ubona hano muri Nouveau Testament kuva itorero ritangira, nta n'uzabona avuga ngo Imana iravuze, Uwiteka aravuze. Icyo ni ikinyoma, ni intimidation y'abahanuzi b'ibinyoma n'abigisha b'ibinyoma. Benshi ariko babikoreshwa n'uko utabimenya, n'uko batasobanukiwe Bibiliya n'imikorere y'ubumana y'ubwiru bw'ijambo y'ubutatu butagatifu. Ubwo bwiru ntabwo benshi babuzi. Niyo benshi rero bakoresha ngo Imana iravuze, Uwiteka aravuze, Imana yarinyeretse. Ibyo ni intimidation. Ubu turi mu gihe cy'umwuka wera avuga. Dukomeze. Ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa mbere. Umunsi wa Pentecote usohoye, bose bari mu hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, uko inzu yose bicayemo haboneka indimi zigabanijemo n'umuriro, ururimi ruza kuri buri muntu wese muri bo, bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi. Urumva, ntabwo bujujwe Imana, nta nubwo bujujwe Yesu Kristo, bujujwe Mwuka Wera. Kuko umurimo wari utangiye wari umupersona witwa Mwuka Wera. Imana yarangije igikorwa cyayo muri Ancien Testament, ikigabiza umwana wayo Kristo Yesu, akora umurimo wo kugira ngo abantu bamwizere, bamwakire, atunganye ubugingo bwabo. Yesu abasezeranya kumanura Mwuka Wera. Hano rero umurimo wari utangiye n'uwa Mwuka Wera. Kuvuga ngo Mwuka Wera ni uri kuvuga, ni uri gukora kugeza igihe imperuka izagera, kugeza igihe Yesu azaza gutwara ishengero ryiyo. Igikorwa gifitwe na Mwuka Wera. Dukomeze. Ibyakozwe n'umwa gatanu umurongo wa mbere. Hari umugabo witwa Gananiya hamwe n'umugore we Safira agura isambu agabanya ku biguzi byayo. Umugore nawe abizi, maze azana igice agishyira intumwa. Petero aramubaza ati, Ananiya, niki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya Umwuka Wera? Kuki Petero atavuze ati kubeshya Imana? Kuki atavuze ati kubeshya Yesu Kristo? Avuze ngo kubeshya Mwuka Wera. Izi ntumwa zose zari zimaze kumenya ubwiru bw'aba baperisona uko ari batatu bagize Imana imwe, ku igikorwa cyahawe Mwuka Wera ari uri gukora. Niyo mpamvu yabwiye Ananiya ngo kuki Satani akujujemo umutima wo kubeshya Mwuka Wera? Aha hose hari gukora Umwuka Wera. Dukomeze. Nidusoma ibyahishuwe byose kuwa ya mabaruwa yandikiwe amatorero arindwi, kuva ku gice cya mbere, cya kabiri n'icya gatatu, muragenda musanga ijambo rivuga ngo nimwumve icyo Umwuka abwira amatorero cyangwa se abwira ishengero.
ntago banditse ngo cyangwa bavuge bati Yohana avuga ati nimwumve icyo Imana ibwira itorero cyangwa ngo nimwumve icyo Kristo ari kubwira itorero oya nimwumve icyo umwuka ari kubwira ishengero cyangwa se nimwumve icyo umwuka ari kubwira amatorero ubuhanuzi bwose bwabayeho nyuma yo gusukwa ku mwuka wera n'umwuka yavugaga n'umwuka yakoraga kuko umurimo w'umupersona witwa Imana na Kristo wari umaze gusubira mu bwiza bwawe igikorwa ubu ngubu gifitwe na mwuka wera twahanura twakwerekwa twakwigishwa cyangwa twakwigisha nuko tugomba guhamya ko ari umwuka uri gukora mwuka wera ari gukora uwigisha akavuga ko ari mwuka uhanura akavuga ko ari mwuka avuga ibinyoma kimwe n'uvuga ngo ni Imana yavuze itavuze cyangwa ngo neretswe kandi atari Imana yamweretse bose babari mu cyaha cyo gutuka cyangwa se kurogota cyaha kitababarirwa yaba iki gihe n'ikizaza nicyo cyaha kitababarirwa kubeshyera Imana kuvuga ngo Imana yavuze itavuze ari amasentiment na emotion ushobora gukoresha uri kwintimida abantu kubwa inyungu bashakamo cyo nikibabarirwa niyo mpamvu rero iki gihe turimo nicyo umwuka wera ntabwo ari gihe cyo kuvuga ngo Imana iravuze Imana yarayinyeretse icyo ndakirangije nziko iki kibazo gikomeye benshi abazagira ikibazo kuri izi nyigisho kuri iki cyigisho mvuze bazampamagara bambaze kuko nzi ko iby'ubutatu ari ubwira ubukomeye nashaka kugira ngo ngende nkemure ibibazo by'abagiye bambaza abahanuzi bagenda bavuga ngo Imana yabihanishije ibi Imana ntabwo Imana yihanisha ibintu Kristo atahamije ibibaho ibyo na ma escroquerie na ma sentiment na ma emotion n'ibitekerezo by'abantu bitirira Imana kandi atari Imana yavuze turebe ikindi kibazo nabajijwe hari abantu bagenda bamamaza ubutumwa bavuga yuko bavuye ikuzimu bagiye ikuzimu banyuze mu mazi baramanuka babona abantu bacura kuri bariyere ya mbere ya kabiri ya gatatu sinzi n'ibindi byinshi ubwo si ubutumwa uretse kuba bwatera abantu distraction bumeze nka ni aventure nabyita nka aventure nama aventure abantu bakina bajya mu nzozi bakajya mu bintu by'abadayimoni nyine by'amayerekwa apfuye bakaza barakonta histoire ngo bavuye kuzimo abandi bakavuga ngo bavuye mu ijuru ibyo byose si ikindi kibitera byaba bibaho koko simbyakana ko bitabaho ariko bimariye iki ababyumva kuza guha abantu umwanya gufata umwanya imbere y'abantu kababwira ko uvuye kuzimo bifite mu maroki yeske kumenya ko uvuye kuzimo birica kamere muntu biratuma bakira Kristo biratuma bahinduka ibyaremwe bishya biratuma batura ibyaha byabo bihane kura konta histoire z'ikuzimu n'abazitindamo banumva ari systeme satani yazanye ya distraction kugira ngo abantu batamenya Kristo wabambwe bamwizere bakizwe bahindukire ahubwo nabihana kuko bumvise ubuhamya amatestimoni amatemoignage yabavuye kuzimu nubwo babubibatera suko bakunze Imana izo rero ni aventure n'amakomedi njya mbabwira ntabwo dukeneye ubutumwa bw'abavi kuzimu nta nubwo dukeneye ubutumwa bw'abavuga ngo nanyu ngo nageze mu ijuru ngo mbona irembo rya mbere ngo mbona marayika arantwara ngo angeze ahanaka ngo anyereke ibi ntibituma abantu bava muri kamere ntibituma abantu bava mu byaha ntibituma abadayimoni bahunga ntibituma abantu ibibazo byabo bikuvugwaho n'amakomedi dukeneye umuntu azavuga ngo nahishuriwe Kristo wabambwe tumwizere gutya tumwakire gutya tugendane nawe gutya nicyo ubutumwa bwiza bubereyeho ni ukwigisha gukiranuka kwa Kristo kugira ngo abantu bamwizere uko gukiranuka kwiwe akubahe kubinjiremo ubugingo bwabo buhindurwe babe umugeni wa Kristo ushyitse ariko kumva abantu batinda mu bintu bidahindura ubugingo bw'abantu ngo bavuye ikuzimu babonye inzoka babonye shitani babonye Lusiferi babonye aho afungiye ngo babonye na kananaka babonye yo abaperezida babonye yo ngo abahanzi ngo babonye yo ibiki ibintu bitera distraction z'uburofa gusa bidafite epfo
abantu b'abapozompo nabo nyine bakagira ngo babari muri spectacle bari kureba filimi yo babibabwira ibyo byose bitera distraction yo kugira ngo abantu batamenya Kristo wabambwe abantu badasoma Bible badahishukirwa ijambo ry'Imana batamenya ubuntu bw'Imana n'imbaraga z'Imana ntidukeneye kumva mystère ibyo nakwita mystère ibintu bidasobanutse ntidukeneye kumva izo komedi zo kuvuga imbaraga z'abadayimoni no gukora kwa satani ngo n'ukuntu bataka abapastori ngo n'ukuntu bataka abantu mu nsengero ngo n'ukuntu sinzi uko nabisubiramo ibintu bivana kuza guhamiriza satani n'imbaraga ziwe nkaho dukeneye kumva imbaraga za Kristo abantu bari nimukeneye kumva imbaraga za Kristo gukomera kwa Kristo urukundo rwa Kristo ingeso za Kristo ubwenge bwa Kristo nibyo dukeneye abantu bamaze kuba pauvre mu bitekerezo byabo basigaye bahamiriza satani bagahamiriza ibintu bidafite umumaro mu bugingo bw'abantu ibyo sinabitindaho kuko ntacyo bimaze ntago byisha kamere y'icyaha nta nubwo bihindura ubugingo bw'umuntu ngo bushushanywe na Kristo undi nabo bandi nabo baramamagaye bambaza bati pasteri tubwire ni gute umuntu yakizwa akaba agifite karande agifite inyatsi ibyo nabivuze mu matopike muzongere mu yasubiremo mu yumve nange reka mbabazi wagiye mu rusengero urakizwa uwo mushumba wawe aragufata kunyika mu mazi arakubatiza arangije akugira mambre wa eglise baguha n'imirimo urumudiyakoni urumuvuga butumwa ndetse waranasengeye mu mirimo imwe n'ubutaranasengerwa ariko ufite imirimo ukora muri eglise uwo nguwo wakubatije akaguha n'imirimo ni uhindukira akakwigisha akakubwira ngo ibintu bye kuko bitagenda neza ufite karande ufite n'inyatsi oh imizimu ya basogokuru na nyogokuru sinzi hari byo bakuvuzeho ibiki sasa mwe mwumva ibyo bintu atari comedy agushutsa kwakira muri eglise ngo wakijijwe arakuratije ubaye mambre none arahindukiye inyigisho arazigoretse akubwiye ko ufite karande n'inyatsi ni gute wakijijwe none ukaba uhindukiye none ukaba ufite karande n'inyatsi kirega nawe ukabyemera ngo ufite karande n'inyatsi kandi witwa ko wakijijwe ninde muntu wakizwa akagira karande n'inyatsi ese gukizwa niki nuko ubugingo bwawe buhindutse bushya Paul aravuze ngo abari muri Kristo Yesu babaye ibyaremwe bishya ibya kera biba bishyize dore byose bihindutse bishya none wabatejwe utaraba mushya uhabwa imirimo muri eglise utaraba mushya none uwo kwigisha arakubwiye ngo ufite karande n'inyatsi izo ni komedi iyo ni imitwe bitewe n'iki iyo twebwe abapasiteri tubonye yuko twagize ubukene bw'amafaranga duhimba imitwe yo kugira ngo dukamure abakristo kubakuramo amafaranga kuko nyuma y'izo karande n'inyatsi turaza kubabwira ngo nimuze tubakorere deliverance muri iyo deliverance turababwira ngo nimutange ituro ry'ishimwe nimuhigure imihigo nimutange benediction de la grace duhita duhimbahimba imitwe yose ishoboka yo kubakuramo amafaranga twitwaje iterabwoba ryo kubabwira ngo mufite karande n'inyatsi kuko wabuze akazi karande n'inyatsi kuba uno munsi utinze mu bushomeri karande n'inyatsi kuba warahombye karande n'inyatsi nta karande nta nyatsi kubabaye ibyaremwe bishya iyo ni sisiteme y'abantu bishakira amafaranga bagateka imitwe bakagoreka ibyanditswe abantu bakaba muri confusion nimba wemera ko ufite karande n'inyatsi koko ntiwakijijwe rero kuko Yesu ntiyabana n'umwijima umwuka wa Kristo ntiwabana n'ibisekuru ntiwabana n'ibinyogokuru ntiwabana n'ibyo byuka byose uvuga ngo warakijijwe kandi bikaba bikikurimo swa turi umupagani turakizwa ahubwo barakubeshye ngo warakijijwe kandi ntiwakijijwe none ufite karande n'inyatsi swa warakijijwe ariko umupasiteri ari kugenda akwesikoka akagoreka ibyanditswe kuko ashaka target y'uburyo yagukuramo amafaranga kimwe muri ibyo
akabaho rero kuzana iterabwoba no gupanga abakomisiyoneri bazaza kwigisha ibya karande n'inyatsi kugira ngo musigwe amavuta ariko mutanga akantu. Iyo mitwe rero irakinwa mu mpande zose. Kandi ndasaba ngo abashumba bo kuri bakosora ibyo bintu byo kugoreka no gucurika abantu no kubacurukura abantu bameze nk'aho wagira ngo ni amashuka ukura ku buriri ukongera ukayasasa uko ushaka. Umuntu abantu barakijijwe urababatiza ubaha imirimo mu itorero none urohindukira ubabwiye ngo bafite inyatsi bafite n'akarande. Wabatije abantu bafite inyatsi uha imirimo abantu bafite karande. Ahubwo njye navuga ngo ubabwiye gutyo ni wowe ufite inyatsi na karande byo kugoreka kuri kwa Kristo. Iyo mitwe rero gushakashaka amafaranga mugomba kuyimenya abantu nk'abo mukabirinda cyo mukababaza gute wambatije gute wanshyize mu mirimo ufite inyatsi na karande. Iyo rero ni imitwe nizo sisteme zo gushakamo. Pastor yavuze tumugurira imodoka tumugurira igihe abantu bagateranya amafaranga bakayimugurira. Ese ni kubera iki wowe mumambure wa eglise iyo ugize ikibazo pasiteri adashobora gufata mikrofone ngo bagukorere nawe iyo fundraising? Ibyo narabivuze kenshi mu matopic. Donc fundraising yemerewe pasiteri gusa, yemerewe bishop, yemerewe apotre. Wowe mumambure wa eglise ntiwemerewe kuba wakorerwa fundraising nimba wahuye n'ikibazo hirya no hino. Iyo ni imitwe abantu bakora gutyo si abakristo, abona abakozi ba satani bayobya abandi babishakira amaronko n'imibereho. Ikindi kibazo narajijwe ku bibazo bijyanye no gusezerana ubukwe. Arababajije bati se ko tubona ubukwe kujya mu rusengero ntaho byanditse muri Bibiliya ubivugaho iki? Ubukwe ni iki? Ubukwe bwa mbere tubona muri Edeni. Ubukwe mu buryo bw'umwuka ni uguhuza imibiri. Umugabo n'umugore baryamanye baba bakoze ubukwe babaye umubiri umwe. Ubwo nibwo bukwe buzwi mu mwuka kandi bufite igisobanuro mu mwuka. Kuryamana k'umugore n'umugabo Pawulo avuga ngo ntihagire ikikwanduza. Bisobanura ngo uko niko itorero rihura na Kristo ariko twe tugahuzwa n'amaraso ye ko yatubambiwe. Kuko umugore arepresenta itorero, umugabo arepresenta Kristo. Kristo ni umugeni, ni umukwe, twebwe turi umugeni wiwe. Itorero ni umugeni, Kristo akatubera umukwe. Kandi dutegereje ko Kristo umukwe azaza gukora ubukwe, gutwara umugeni we ariryo torero. Rero kubana kw'abashakanye umugore n'umugabo bisobanuye ngo umugabo ni Kristo, umugore ni itorero. Guhuza imibiri kwabo niko Kristo yahuje n'itorero ryiwe amaraso ye ku musaraba. Ubukwe rero bwabaye bwa mbere muri Edeni. Nta rusengero rwari ruhari, nta n'umupasiteri wari ruhari. Imana imaze kurema Eva imukuye mu rubavu rwa Adamu iramumurikira. Kuryamana kwabo nibwo bwari ubukwe. Aho nta dote yabaye dayeri kuko ni Imana yari ibikoze. Nta seremoni iyo ari yo yose yabaye, nta n'uwabutashye. Isaka, Aburahamu atuma umugaragu we kujya gusabira Isaka. Icyakozwe ni uko umugaragu yamugiye imbere kugera ubwo bageze iwabo na n'umugore wa Isaka. Ibimenyetso byose yasenze asaba Imana biraba. Umukobwa bashima Isaka n'ijambo n'ubutumwa, iwabo n'umukobwa, ababyeyi batanga uwo mukobwa ajyana n'umugaragu ajya kuba umugore wa Isaka. Ni ukuvuga ngo ubukwe mu buryo bw'umwuka, icyemewe ni iki ngiki? Nta musore wemerewe kurambagiza umukobwa ngo amuryamane amugire umugore we atarajya iwabo kumusaba. Niyo mpamvu mu mategeko cumi haba mu itegeko ngo wubahe so na nyoko. Nicyo kintu gihabwa agaciro mu mategeko y'Imana, nacyo kubaha se, so na nyoko. Umukobwa wese yarongowe n'umusore cyangwa n'umuhungu
atamusabye iwabo ngo ababyeyi babyemere cyangwa bamuguhe mu mwuka otomatiki uba uri umujura uba wibye uba wihaye ibitari byawe icyemewe rero mu mwuka niki nuko urambagije umukobwa ugomba kujya iwabo mu rugo ukamusaba ababyeyi bakamuguha bamara kumuguha ababaye iwawe iyo bamu abaye iwawe bamuguhaye n'uburenganzira bwawe yuko aba umugore wawe kuko uramuhawe ibi bya mariage rero religieuse na mariage civile na amategeko yo mu buryo bw'abantu nta hantu na hamwe mu by'umwuka kuva itorero rya Kristo ritangira nta hantu na hamwe tubona amategeko ya Kristo abwira abantu ngo nibafate ngo ubukwe babujyane mu rusengero ibibaho cyane ngo babujyane muri civile ibibaho civile igituma gusa yemerwa nubwo ari amategeko y'abantu mu buryo bwa leta ni buryo bwo gukemura impaka z'imitungo hari bihugu bimwe byemera civile bikabasezeranya mu butegetsi siritu ibi bya ibihugu biri kristianisme hari ibindi bihugu bya civile bitabamo bo bemera idini gusa bisobanuye ngo rero ufite ubushobozi bwo gukora byose mariage civile no kujya muri ibyo bya mariage religieuse kubishatse wabikora ariko utabishatse nta rubanza rurimo kuko mariage izwi nuko umukobwa wamusabye wawe bamuguhaye umugisha rero ntabwo ari pasteur utanga umugisha uhabwa n'ababyeyi icyo kintu cyo kuvuga ngo pasteur ngo mu rusengero bagomba kuguha umugisha icyo kintu uno munsi ushobora kuba utacyumva kivuga ariko uzacyumva mu bihe biri imbere ababyeyi nibo batanga umugisha ntabwo pasteur aza hejuru y'ababyeyi ibyo ni ibintu satani yakoresheje sisiteme yo kuminimiza ababyeyi no kubatesha agaciro uno munsi pasteur niwe wabaye hejuru y'ababyeyi babyaye umukobwa bakamurera bakamukuza ibyo ni ibinyoma sisiteme yo gushaka amafaranga sisiteme yo guha agaciro bitagomba guhabwa agaciro imbere y'imana no ibyo ntabwo ari ukuri umuhungu n'umukobwa mubishatse mwashaka bene data bakabasengera mugashimira imana ko mubanye ako ntabwo bivuze ngo umugisha muhabwa na pasiteri bangaye se bahawe imigisha n'abapasiteri basezeranira imbere y'isengero ntabwo bahukana se ntibashwana ntizirara zishya baranyuze imbere y'isengero mwese ni iyihe migisha baba barabahaye twebwe abapasiteri ni iyihe migisha tuba tubahaye mu gihe tubasengera ngo muhawe umugisha murasezeranye none muragiye mutangiye kuryana murashwana ibintu biracika murahukanye ibyago n'amakuba birinjiye ni uwuhe mugisha umugisha yuje uproteja ibibi ntabwo umugisha yuje uteza ibibi ahubwo noneho si umugisha muba muhawe imivumo ababyeyi nibo batanga umugisha ababyeyi nibo bakagombye kubasengera papa na mama n'abandi babyeyi bari aho n'imiryango mukabatumira bakabasengera bakabashimira imana bakavuga abana ni abacu mana bajya imbere ububakira urugo amasengesho y'umubyeyi yumvirwa kuruta ya pasiteri ku bijyanye n'urushako n'ubukwe ibyo uno munsi ntimwabyumva ntimuri bubyemere kuko bibaye bishyashya mu matwi yanyu ariko abafite umwuka w'imana barabyumva ku byo mvuga ari ukuri n'ababyeyi batanga umugisha kuko ni naryo tegeko riri mu mategeko 10 ntabwo ari pasiteri utanga umugisha izo byo kuvuga ngo pasiteri atanga umugisha ni amategeko y'abantu kandi inyuma byihishemo umwuka wo gushaka inyungu n'icyubahiro ibyo rero nzabikorera topic irambuye abantu bakomeza kumbazaho ibibazo kuri icyo kibazo nzahita mbikorera topic irambuye igerura noneho ibisohora neza ariko mu itorero rya Kristo nta tegeko rivuga ngo abashakanye niba agiye kwa pasiteri ngo niho bagomba gusezeranira cyangwa se ngo niho bagomba kuba umugisha ibyo ni amategeko y'abantu y'ibihimbano ntabwo ari biva ku mwuka w'imana ibiva ku mwuka w'imana ni ugusaba ukamuhabwa mukagenda mukabana bitewe na doctrine z'igihugu nimushaka mujye mu butegetsi bwa leta is enough isengero nizo gukonsoma amafaranga yanyu n'utwo akabatunze n'utwo mwakariye ngo mugiye kugura imyenda ibintu ibyo nibyo abakoroni b'abamisiyoneri b'abazungu bazanye ibyo ni ubukwe bw'abamungarisiti abantu benshi babanye se badasezeranye cyangwa se batagiye kwa padiri cyangwa se kwa pasiteri ingo ntizaramye ntibakuze abana ntibavutse ntibafite abuzukuru n'abuzukuruza ibyo ni amategeko n'inyigisho byo mu buryo bw'abantu bitava kuri Kristo Yesu mwakagombye kubimenya kandi mukabibera amaso
nzabivuga mu buryo burambuye kwa kugira ngo nsubize abagiye bambaza bino bibazo. Rero umwami Yesu abampere umugisha kuri audio y'uno munsi. Telefone ni ya yindi no guteranya 31 638 41 549. Narangiza mvuga ngo ndashimira abapastori bampamagaye nabo bakampa ibitekerezo byabo kuri ano ma audio bo mu bihugu bitandukanye, kandi bakifuza ko mbaha n'ubundi butumwa bwagiye busohoka. Ikibazo narangirizaho cya nyuma ni system. Iyi system rero yo kuvuga ngo amatorero ngo twakora dute n'ibyo abapastori bambazaga, ndasaba abapastori nimba muri mu murimo w'Imana mukorera Kristo by'ukuri nta zindi nyungu zibyihishe inyuma, numuhindure system. System ya mbere guhindura nayivuze mutanga umwanya wo kwigisha n'abanyeshuri babaza ibibazo, kuko twahamagariwe guhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu Kristo. Rero ntago waba mwarimu ngo wigisha abantu badakura mu mwuka ngo nabo bahinduke abigisha bazafasha abandi. System rero nuko mwayihindura mukigisha abantu, mukaba umwanya bakabaza ibibazo, mukadebata kuri Bibiliya bakarushaho kunguka ubumenyi n'ubwenge by'ibyanditswe, kugira ngo nabo bazabashe guhangana n'ababagisha impaka bo mu yandi madini batizera Yesu Kristo. Ibyo kuvuga ngo se ngo amafaranga yaboneka gute? Amafaranga ni ikintu gikomeye, ibintu birimo umwuka wera ni otomatika. Amafaranga araza kuba mwashobora kuba mwabara ibintu byose bisaba amafaranga ku kwezi cyangwa se mu mezi abiri atatu. Yewe mitike yuwo y'umushumba irimo meme nimba adagira na rasiyo n'umushahara mukandi bafite n'umushahara simbizi, mukabyandika byose hakabaho komisiyo ibitegura, mukamurikira abayoboke banyu ibisaba amafaranga, abafite ibintu bifatika bakabitanga, abafite amafaranga buri muntu wese akavugwa uko yitanga, mwabona arenze ibya 10 n'amaturo. Ariko ntimukoresha amafaranga cyangwa mutange fundraising z'amafaranga y'ibintu bidafite agaciro. Abakristo nabo mukabaha urubuga, mukaraha ijambo, nabo bagatanga ibitekerezo byabo, bakavuga ibyo bashima, bakavuga ibyo bakritika, hakabaho demokrasi. Mu itorero hagomba kubamo demokrasi, ntabwo ari ukufatirana abantu no kubatsindagiramo ibintu no kubatamika ibintu no kubigisha ibyo mu ibyo ngo tubigisha ibyo dushaka bagendere mu murongo udafite ijambo, udafite ibitekerezo. Icyo gihe iyo komisiyo mukareba komisiyo y'ibintu biri important bikenewe, hanyuma hakabaho komisiyo ishinzwe kubyiga no kureba amafaranga bisaba, maze abantu bakajya bitanga. Ushobora kuba uvuga ati jyewe totalite yanjye sinzarenza icyacu, ubwo ni ukwayobe mumureka bari cyatanga. Nimba hari utanga ibirenze icyacu, nimba hari utanga ibiri munsi y'icyacumi bitewe n'ubushobozi bw'umwe wese. Uko niko Pawulo yabyitaga, ntabwo mu gutanga kw'itorero rya mbere babyitaga icyacumi, babyitaga gusonzoranya impiya. Pawulo akabyita iby'ubuntu, ntabwo byitwaga icyacumi cyangwa amaturo, byitwaga iby'ubuntu, bikitwa gusonzoranya impiya cyangwa se gusonzoranya amafaranga, kwitanga amafaranga yo gukemura ibibazo by'itorero rya bene data babaga bakennye. Ibintu biri relax, kujya kugura ibintu biri relax bikonsoma itorero gusa. Harimo abakene, harimo ababurara, harimo ababwirirwa, harimo ababuza yo kwishyura amazu, harimo abarwaje, harimo ababuza yo kugemura. Ibyo byose bijye muri bije yo kuvuga ngo icya mbere tubanze turebe ibyo abakristo bene data babuze, tubakenure mu bukene bwabo. Ibindi nabyo bize nyuma byunganirwa ibyo by'amarelax, amasinzi, amarido, amadekorasiyo, utuntu nk'utwo tundi tuba dukeneye amafaranga, ariko abantu bitanga biturutse ku mutima. Ibyo nibyo bitekerezo naho abapasiteri bambajije ibyo bibazo, uburyo ngo amafaranga yajya aboneka. Izo nizo sisiteme nanjye nakoreshaga mu gihe cyose mba ndi na mu magurupe yose yo muri Afurika n'ahandi hose ngenda ntangiza umurimo w'Imana. Kandi abantu baritanga pe, umuntu wese akitanga biturutse ku mutima, kubw'umutima w'ubuntu n'imbabazi byo kumva ko harimo bene data bagenzi babo bakennye, bashonje, baburara, babwirirwa, babuze ibyo bambara, bakabafasha. Umwami Yesu abampere umugisha. Telefone niyo rero nababwiye, Yesu akomeze abane namwe.